mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nizere ko mumeze neza aho muri hose ku bashyashya rero ndababwira ukana subscribe like share na comment kugira ngo ibindi biganiro byose tuzashyiraho bigiye kugeraho neza nta kibazo kandi hari inama wifuza kugeza ku bandi bashuti bawe ku zindi social medias ya wakanda share ndetse tugumije no gushimira inshuti zacu dukunda cyane abakomeza kudukurikirana ku bindi biganiro byose bisanzwe dushyiraho kandi dushimira n'abakomeza kwandika amakomenti y'ibibazo baba bafite cyangwa se ibindi baba bifuza kuba bamenya mu buzima busanzwe kuko biradufasha cyane kuba twategura n'ibindi biganiro bizaza kandi mukomeza no gusapotinga channel yacu turabashimira cyane uyu munsi rero nabateguye ikiganiro cyiza kivuga uburyo ki ushobora kureba umukobwa ufite amavangi ukamubona atari uko mubanje kuri imibonano mpuzabitsina gusa ahubwo kumureba physically ibintu yaba afite kuri we bitarenze ko mwakora imibonano mpuzabitsina ukabibona so ibyo ni byo rero njye kubabwira ikiganiro kireba abantu bose cyane cyane abagabo ndetse n'abasore igitsina gabo kuko akenshi niba usanga bibaza ibyo bibazo akenshi ugasanga umusore aravuga ati njyewe nazanye umugore wanjye cyangwa se mfite umukunzi wanjye mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina nta mavangi ngagira kandi mu by'ukuri yari kuba yabanje kubimenya mbere yuko amuzana so biba byiza rero iyo ubanje kubimenya kuko akenshi icyo kintu abantu benshi bakunda kugipfa ugasanga mukobwa nta mavangi ngagira kandi mu by'ukuri niba hari ikintu cya mbere gishimisha umugabo cyangwa se umusore ari mu rukundo ugasanga nicyo kintu cya mbere akunda yumva ko umukobwa bari mu rukundo nawe cyangwa se umugore we yaba yujuje so biba byiza rero iyo ubanje kubimenya ukamenya ibyo ki wamumenya mbere yuko muhura cyangwa se mbere yuko mwajyana n'ibindi bintu birenze ukamenya niba koko afite amavangingo rero ngiye kubwira uburyo ki wabigenza cyangwa se ukuntu wamureba ibintu wamurebera aho yaba afite kugira umuntu ko afite amavangingo cyangwa se ntayafite so niba umukunda rero uzamuzana uzi ngo ntayafite cyangwa se umuzana uzi ngo arayafite bitewe n'impamvu ngiye kukubwira so nkurikirana rero niba umusore cyangwa umugabo kuko ikiganiro kirabareba kandi gikurikiranye kugeza ku musozo ikintu cya mbere nakubwira kiranga umukobwa ufite amavangingo ni hagati y'amaguru ye haba hegeranye umukobwa ufite amavangingo hagati y'amaguru ye haba hegeranye akenshi uzabona umukobwa yambaye ipantaro cyangwa se yambaye kola ukabona uri kubonamo hirya ukabona mu hagati y'amaguru ye haratandukanye cyane uwo mukobwa rero nta mavangingo azaba afite ahubwo wambi uzabona mu hagati y'amaguru ye hegeranye uwo mukobwa niwe uzabona ko afite amavangingo menshi nk'urugero rero hari igihe nk'umukobwa umeze gutyo aba yambaye nk'ikanzu cyangwa se ijipo yakora urugendo rurerure hagati y'amaguru agashishuka kuko umubiri ugenda ukoranaho cyane nta mwanya urimo uwo mukobwa rero azaba afite amavangingo menshi cyane ariko wa wundi uzabona atandukanye ndetse no kugenda uramubona kugenda nabwo uramubona ukabona haratandukanye fresh ku byo uri kubonamo hirya uwo mukobwa nta mavangingo azaba afite umukobwa mwiza rero ufite amavangingo ni uwo ufite hagati y'amaguru hegeranye ikindi kintu nanone kizakwereka umukobwa ufite amavangingo menshi ni mu kiganza cye hazaba horoshye kwa kundi usuhuza umukobwa ukumva birashimishije ukumva ushaka gukomeza umufashe kuko kubera ukuntu mu kiganza cye horoshye nawe uhita ubyumva uri umusore icyo gihe nabyo bizakora ko umukobwa afite amavangingo hari umukobwa rero ushobora gusanga ashobora kwitwaza ati ngewe impamvu ufite mu ntoki horoshye ni ukubera nkora imirimo ivunanye cyangwa iki niyo waba ukora akazi kavunanye gute niyo waba wiri gukora muri sima ukora akazi kagusaba kuba intoki zawe zayikora ariko biba bitandukanye na wa wundi mukobwa wundi udafite amavangingo mukorana kuko wowe hazaba n'ubundi hacyoroshye umuntu azabakora mwembi wa wundi mukorana akazi kamwe kavunanye mwemba ariko mu muntu kizanye haba hatandukanye haba harimo itandukaniro so rero umukobwa nanone ufite mu ntoki horoshye nabyo biri mu bizakwereka ko uwo mukobwa afite amavangingo menshi mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina nibyo rero ndi kugenda babwira ni ibigenda bikwereka neza uburyo ki wabona umukobwa ufite amavangingo menshi mu gihe mutari mwakora imibonano mpuzabitsina ugahita ubibona urebeye ko ibyo ngenda ukubwira ikindi kintu nanone kikwereka umukobwa ufite amavangingo menshi ni ibicece mu nda hegeranye cyangwa se mu nda haciyemo akenshi usanga ariko bikunze kuba ku bagore babyaye cyangwa se ku bakobwa nanone ugasanga umukobwa yego
arabyibushye afite no mundu hari ukuntu sanga umuntu afite mu ndahanini ariko mu ndadaciyemo ntacyo cyafite uwo ntago nagaza baramuvangiye ariko wanduzabona mu ndayihaciyemo afite ibicece cyangwa se ibyo bitubinyenyanza uwo nguwo nawe azafite amavangingo menshi akenshi sinzi abenshi barabyanga ariko mu byukuri ntago babazi bazi ibangayisa ibanga y'ibyo bintu ntago babazi ko ibyo bintu nibyo bibitsa amazi ibinyenyanza cyangwa ibicece bibabitsa amazi cyangwa se amavangingo umukobwa asohora mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina rero nabyo nibura umusore ukaba ushaka kumenya umukobwa ufite amavangingo menshi ibyo nabyo biri mu bintu wareberaho kugira ngo urebe koko umukobwa afite amavangingo menshi ibyo nabyo biri mu zakwereka mu kimenyetso uzabona ko umukobwa afite amavangingo menshi kandi mu by'ukuri mutize mu gukora imibonano mpuzabitsina ikindi kintu nanone kizakoreka ko umukobwa afite amavangingo ni mu kirenge uzasanga horoshye so bari gibe bigoye rero kugira ngo uzafite ku kirenge cy'umuntu ugikoreho ashobora kwaza se kuki unkozeho cyangwa se akanabyanga ashobora no kwambara inkweto zifunguye ibyo rero uzabikora ku muntu muhura kenshi kandi umuntu wisanzeho cyane n'umukora mu kirenge ukumva mu kirenge harorohereye ntago ari ukorohera cyane ubwo ngo byandi nk'uruhinja byo ntago babishoboka ko umuntu abagenda kandi akora ibindi anima sport gusa nyine ukumva ntago hakagashe cyane ntago hakomeye mu kirenge cy'umukobwa nawe uzumva ko afite amavangingo ibyo nabyo biri mu bintu uzakoreka ko umukobwa ashobora kuba afite amavangingo mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ikindi kintu nanone nakubwira gishobora kwereka umukobwa ufite amavangingo ni ikintu cyo kugira taye iyo mvuze taye ntago ari kwakundi umukobwa ababyibushye cyangwa se ukabona umukobwa ni munini ahantu hose ibyo ntago aribyo mvuga hari uzabona umukobwa ari munini ariko ubona ni munini ahantu hose cyangwa se ukabona afite taye nini cyane ikibuno kinini cyane ibyo nabyo ntago uwo nawe aba afite amavangingo ariko mu by'ukuri hari n'ukuntu umukobwa aba ananutse ariko ukabona kuri taye yiwe hari akantu gato kiyongereho gatandukanye n'ikindi gice cy'umubiri ukabona hejuru arananutse ahantu hose no hasi arananutse ariko wagera kuri taye ukabona hari akantu gato yakariho uwo mukobwa nanone aba afite amavangingo kuko aho hantu ni isoko niho amazi menshi kurenza mu bicece nakubwiye kurenza mu nda niho amazi ava so rero umukobwa umeze gutyo akenshi cyangwa se ahanini usanga ari wa mukobwa ufite amazi kuko ibyo bintu ndakeka abenshi nta nubwo baba babizi nta nubwo babyitaho ariko bakabona ni byiza gusa ariko batazi neza ko ibyo nabyo biri mu bintu babitse amazi mu mubiri w'umuntu so niba rero uri umusore ugiye gushaka umukobwa ntabwo nkubwiye ngo uzarebe bya bindi biba birenze cyangwa se wa mukobwa ufite ikibuno kinini cyane aba ashobora no kuba afite gitoya ariko ukabona ko hayitandukanira ushobora kubibona yambaye umwenda umufashe ukabona ko mu by'ukuri hejuru no hasi harimo itandukaniro ugeze kuri tayibona hari ukuntu hiyongereyeho icyo gice cy'umubiri hari ukuntu kiyongereyeho uwo mukobwa nawe rero aba afite amazi menshi ikindi kintu nanone nababwira ni ukuntu uzabona umukobwa yambaye umwenda umufashe mubiba bizi neza mu biganiro by'ubushize byatambutse twababwiye amoko y'ibituba rero hari umukobwa ufite ikiba kigaragara hari ubwoko bw'ikiba kigaragara mu myenda y'umukobwa kandi hari biba binyara cyane so rero nabwo mu bantu bazi amoko y'ibituba nk'uko twayavuze mu bushize hari igituba gifite ubwoko bwo ushobora kukibona ku mukobwa kandi icyo gituba kiba kinyara cyane so rero niba uri umuhungu cyangwa se uri umugabo nawe ushobora no kurebera muri ubwo buryo bitiriwe bivuga ko mushobora kubona imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe bitavuze ko ashobora kwambura ngo umubone yambuye oya ahubwo muri ibyo bimenyetso byose nagiye nkubwira ukamureba ukavuga ati koko uyu muntu afite amavangingo menshi cyane rero ni hahandi uzasanga abagabo benshi nk'uko nabibabwiye cyangwa se abasore benshi niba tuvuge agiye kuzana umugore kandi akunda umugore w'inyara so ni byiza rero aho kugira ngo urugo ruzasenyuke kuko abantu benshi mu mibonano mpuzabitsina icyo ni ikintu cya mbere bitaho cyane ko ntabwo uzajya kurongora umugore usange ni wa wundi bakunda kwita mu kagatari cyangwa se wa wundi wumye udafite amavangingo ushyiramo igitsina cyawe ukumva ari kubabara cyangwa se ari kubwira ibindi bintu byinshi ahubwo niba mu by'ukuri ukunda umugore woroshye kandi upfuzana amavangingo menshi ni byiza kubanza kumureba mbere y'uko ushobora gusenya urugo rwawe
Mukicho gihe abenshi ari usanga asanye nk'umugore ugasanga ari kugenda kumuca inyuma bitewe nuko namavangiye ngagira ugasanga rwatu umugore wanjye ameze gutya na gutya reka nje kubireba hanze rero abantu bigurisha nabo yabona kiti ndaya baba bizi cyane ko abagabo bakunda abagore banyara bavana bavangiye kuko akenshi bo usanga bajya no kugura n'imiti bakagura imiti kugira ngo bayimwe kugira abazana bavangiye ngo menshi rero umugabo wawe cyangwa se wari umugabo uzacinya umugore wawe kubera ntacyo ikibazo cy'amavangiye ugasanga mu byukuri we ntago byujujwe uwo muntu giye ho yo ndaya ugasanga afite amavanye ngo menshi cyane urumva ntago uzamuvaho so rero babyiza cyane iyo banje kumenya ese umugore ufite amavanye ngo menshi namumenya gute kugira ngo ninya gushaka urugo nzashaka urugo nujuje buri kimwe nifuza umugore wanjye ufite buri kimwe so rero uko nguko ndi kwamenya umugore cyangwa se umukobwa mugiye kubana utiriwe uvuga ngo reka tubanze gukora imamuza bitsina ndebe kuko afite amavangiye ubwo nibwo buryo wamumenya umurebye gusa umukozeho ko aho hantu agiye nkubwira cyangwa se ukamureba ku ntameze ku gitsina cyiwe cyangwa se ukamureba ujya ahagarara hagati y'amaguru yiwe cyangwa se ukawamukoraho ugatsinzino cyangwa se ukamusuhuza ukabyumva ubwo nibwo buryo ushobora kubona umukobwa ufite amavangiye ngo mutiriwe muryamana mukora imamuza bitsina nizere ko rero benshi mwibasaga ibintu byinshi bitandukanye mbagira inama y'uburyo mwabigenza kandi nizere ko mukuyemo inama zigiye nyinshi zitandukanye z'uburyo mushobora kubona umukobwa mwifuza kuko abahungu benshi usanga babyifuza ibiganiro byacu rero nizere ko bigenda bibagezaho byinshi bigiye bitandukanye wowe hari icyifuzo ufite cyangwa se wumva hari icyo ntavuze comment hasi kugira ngo ubutanza gusubiza ku kibazo cyawe cyangwa se n'abandi bagende babona ibyinshi bigiye bitandukanye bindi ntawashije kuvuga murakoze bye bye nawe utahamwe ari kumwe nanjye mupenzi zera.